ikaze nano mu kiganiro cyacu nge ndi Florent Dutin nkuko bisanzwe tunejwe no guhikaze Aimable Nice cyangwa se Nice ndatabaye numukozi w'Imana numugisha kugira nawe ikiganiro cyihariye reka tumuhikaze ikaze Nice koza cyane kwikaze mu kiganiro murakoze cyane nimeza ndabona bimeze neza izuba ubushuhe barimo gake nyine urabyumva ariko ni sawa wenda no kubera ukunabona umuntu mu bintu by'Imana cyane ni kwa kundi ko abantu babona image yawe uhora mu bintu by'Imana bakakwita pasteur n'uko Patrick Gunda bose yabikwita yeah muri kigali nageranye nawe aho ari muri Sweden yarambiye ati ndasubiza rwose pasteur Yes, Patrick turaziranye turavugana n'inshuti yanjye. Wenda yabikuye ku bushize amezi make ashize badusengeye ku budiakon kuzengeye undi muvuga butumwa mu rusengero mu busanzwe nyine uvuga butumwa risanzwe utari mu ndirimbo wenda naho yaba yarabikuye. Yenda bwiriza neza cyane. Nge ndumvuga butumwa. Maze mu gikingani kisubwiriza wenda utaranasengerwa wabikora. Nge nabikoze nabikoze imyaka myinshi cyane. Nabikoze nk'ikiga muri secondaire. Nize muri APAD. So nari umuvuga butumwa kuri l'assemblement nkabwiriza. So banyitaga pasiteri mu bigo by'amashuri ahantu nize kubadeza mina rigishaga. So urumva ndu umuntu ubiho ubimaze mu gihe kinini. Ndumva muzio. Yes. Ariko abonzi cyane kwiganye muri high school harimo bitwa ba Olivier, Roy, abo twariganye mu mashuri n'abandi tukira abajene. Urakoze cyane. Abantu bamenye igitaramo cyawe wenda turaza kukigaruka ariko mu busanzwe Nice ndatabaye turi kumwe nawe. Usanzwe nicyo ukunda uretse kubwiriza uretse kuririmba uretse famiye hobi yawe ukunze kuba iki njyewe ndi umuntu ukunda urwenya nkunda gutera urwenya n'abantu tugaseka tukishima ndumva ari cyo kintu kindi nkunda nukuvuga ngo nitubona konseri igiye ku ruhande tuzagushaka rwose tuzicare tuganire duseke ducilinge binongera iminsi cyane pe ubundi se muri Canada ubuzima bumeze gute uretse kuba uri umuhanzi ku giti cyawe hari ibindi ubangikanya nabyo uretse famiye mu buzima busanzwe muri Canada ndi umupapa mu rugo ufite famiye ufite umufasha n'umwana ndi umuntu ufite inshingano mu rusengero nyoboye worship team nkaba n'umuvugabutumwa ndi no mu basemuzi mu rusengero ndasemura mfite indi mirimo myinshi nkora yes itsinda hari itsinda nyoboye rya korali muri church worship team ryitwa freshman choir yes ubwo bigufasha iki mu buryo bwo kugira ngo umemo neza mu Imana kubatwa mu itsinda n'ibyo bindi byose ukaba ubibaye mu by'ukuri icyo bimfasha guca bugufi cyane kubera ko iyo itorero kugira icyizere rikaguha njye mbyita amahirwe kuba uri umuntu wagira icyo uyobora mu rusengero umuntu uyobora abandi buriya agomba kuba ari icyitegererezo kandi agomba kuba ari umuntu ufite intumbero so njye binyigisha rero kwiga kuyobora no kwiyobora kuko ntiwayobora abandi utiyobora yego ubwo urwenya ni kimwe mu byo ukunda cyane hanze y'ubuzima bundi hari ukuntu umuhanzi abantu bamutekereza bakamushushanya mu ishusho y'undi muntu ushobora kuba abaho mu buzima butandukanye n'ubw'abandi bindi kunda mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe mu by'ukuri ndi umuntu usanzwe kimwe n'abandi ndi umuntu ukora nkava mu kazi nkajya muri siporo kimwe n'abandi nkunda siporo hanyuma ndi umuntu ushobora gusanga ntemberera inshuti nanjye ngira inshuti nkajya kubasura mu by'ukuri nta tandukaniro ntaryo ndi kimwe n'abandi bose yego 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 Defois bikatugora kubakwegereza neza nk'uko kubera distance ariko se producteur wa album yawe ariyo magambo yakuvuzeho ni iki
n'icyakubwiye kuko impamya ko umu producteur ata ntabwo ari umuhanzi wese yavuga amagambo nk'ayo kose ya wayakiriye ita amagambo gentil kuvuze mu byukuri gentil ni umugisha kuba tumufite icyo ni cyambere especially kuba mufite personally in my life nk'umuntu w'ikitegererezo nk'umujyanama mwiza amagambo rero yabashe kumvugaho cyambere nuko binyereka umubano mwiza dufitanye kuko dukorana neza mu byukuri twanakoranye neza muri album y'ubushize icyakabiri gentil ntabwo kuri njyewe ntabwo wenda ari umuririmbyi gusa bisanzwe ahubwo umufata nk'umuvandimwe nk'ikitegererezo ni umuntu uca bugufi ufasha abandi bantu kuko no mu iterambere ryanjye yabigize mu ruhare rukomeye cyane so ni umuntu mfata rero nk'umuntu ntari nabone uca bugufi wumva yaho umwanya abandi bantu akabumva so ni umugisha niko navuga kabisa yego excuse me ibihe gospel industry mu Rwanda gisemo bisa naho ikora ikibazo cyo kuri afisha ahora bameze nabi yes bakagura birepita ariko mu myaka itari myinshi cyane habaye ibihinduka itangaza ko bigize mu ruhare hagira n'abahanzi bakuru bakunze kubyakira izo mpinduka zigaragaza kubaho ibyo nicyo bivugaho mu gihe nawe wifuza ko wajya ubona talent nshyashya z'abakiri batoya zizamuka Yes. Mu byukuri ukuntu mbibona ari ikintu cyo gushimira Imana. Kuko mu Rwanda nagiye mpaheruka n'abahanzi benshi bari bazwi. Excuse me. Ariko ubirebye buri ko tugenda tubikurikirana hafi ibintu byose byateye imbere itangazamakuru ryo muri gospel ryariyongereye abaririmbyi ubona havuka abaririmbyi umunsi ku wundi iki ni ikintu cyo gushimira Imana. Ngiye mpita mbihuza n'icyanditswe kivuga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi. No kuvuga ngo iyi ni glory to glory ni ikintu cyo gushimira Imana mu bintu tugomba gushimira Imana yego urakoze cyane turacyari kumwe n'abadukurikiye bari ahantu hatandukanye n'ibise ndatabaye umurani umuvugabutumwa umupapa umukundi Imana cyane ariko wavuye mu Rwanda abantu batamuzi dusangize feeling y'umuntu uva mu Rwanda atazwi mu mudugudu yego akagaruka igihugu kimuzi n'ibindi bihugu birenze kimwe bimuzi feeling ye ni mu byukuri icyo ni ikibazo cyiza ariko kuri tricky mugani w'Abongereza ukuntu bimeze ni njyewe nta kintu gihambaye nakoze navuye mu Rwanda ndangije high school secondaire ubwo ni nk'umwaka w'2009 nerekeza muri Kenya kwiga gukomereza amashuri yanjye n'ubuzima busanzwe gushaka imibereho nk'abandi ngeze yongererwa amahirwe nza kubona visa njya Canada ngeze Canada ndi coding indirimbo zanjye za mbere nibwo nakoze album yanjye ya mbere so nyikoze kubwa amahirwe indirimbo zikora ku mitima y'abantu nicyo mvuga ngarutse ku ijambo rivuga message dutanga ni ikintu tugomba kwitondera kubera ko ni ikintu kishobora kugera tutagera mu byukuri ubutumwa dutanga mu ndirimbo bushobora kugera ahantu utagera so njye naje kwisanga asanga ubutumwa bwageze kure n'Imana yakinguye imiryango nkunda kubwira abantu ngo iyo igihe cyawe cyageze n'Imana yashaka n'inzira mu gikuta ya igikuta hakaboneka inzira ukambuka ukajya another side so ni ukuvuga ngo rero igihe cy'Imana cyarageze Imana yonyine irabikora birikora nta ruhare rwanjye pe usibye kumvira Imana ngakora ibyo nagombye gukora yego tugiye rero kugana ku musozi w'ikiganiro kigufi twagiranye nawe yego utubwire kubwawe muri iki gihe yes uretse indirimbo ya ndatabaye hanze y'iyo ndirimbo iyi ndirimbo yindi gufasha kurushiza iyo ndirimbo byaba byiza kurusha indi ari yindi yes iyihe uvuga uti ngiye kabisa ivugira ibintu iri kuyigira iyange iri kumfasha Yes. Nandirimbe ho gato. Murakoze cyane indirimbo zimfasha ni nyinshi cyane. Ariko hari indirimbo ndibuze kuririmba ho gato ni indirimbo ya gentil ivuga ngo sinzi kubigenza. Ubundi ngengira season. Haba hari season indirimbo imwe ikaza muri season nka yiyumvamo cyane. So yes. Ikarenza izindi. So iyo season yarangira hakaza indi ndirimbo. So muri iyi season ni indirimbo ivuga sinzi kubigenza wende niyo naririmba ho gato. Yeah. Sinzi kubigenza.
sinzi n'ukubikora icyo nzi n'uko iyo tegetse biratungana hari ukuntu bikora iyo tegetse biratungana. Thank you so much. Murakoze cyane. Mu by'ukuri narangiza ntumira abantu mu giterane mfite concert netiriyo mbere Maso Live Concert. Kikaba kizaba tariki 8 z'ukwezi kwa 12. Tubafitiye byinshi, turi kubategurira byiza kuri uwo munsi. Abakunzi banjye nabo ntazi. Iki ni igihe cyo kugira ngo tumenye ni igitaramo cyanjye cya mbere nkoreye mu Rwanda nk'uko bivuze. Tuzaba turi kumwe n'abakozi b'Imana, Alarme Ministries, Prosper Nkomezi, tuzaba turi kumwe na Gisubizo, turi kumwe na Shekina Masoro, turi kumwe na Sam Rwibasira, James and Daniela, ndetse n'umukozi w'Imana Aaron Ruhimbya niwaza tugabura ijambo ry'Imana. Rero ndumva mu by'ukuri muzaza dusabane, Imana izatwereka ku buryo burenze niko navuga, kandi iki ni cyo kugira ngo twongere turamye Imana turi kumwe. Rero ndabatumira mwese amatike murashobora kuyabona gushyigikira umurimo w'Imana, murashobora kuyasanga kuri Restoration Church Masoro, Four Square, murashobora kuyasanga kuri Restoration Kimisagara n'ahandi hatandukanye. Rero ndabasaba kugira ngo muzaze duhimbaze Imana twese, kandi icyo nababwira ndabakunda cyane, niyo mpamvu ndi hano kubwanyu.